Abafana ba Rayon Sport kabisa, nongeye kubaha ikaze kabisa. Ngiye kujya muri Rayon Sport. Bimwe mu byo ngiye kubabwira ni uko Rayon Sport yakoze icyo bita Rayon Sport kabisa mu bigendanye no kugura abakinnyi. Rayon Sport kabisa ikaba abakinnyi bazaza muri Rayon Sport muri uku kwezi kwa mbere, abakinnyi bose kabisa bakaba baramaze kuganirizwa kabisa. Rayon Sport yakoze utuntu twayitorije kabisa, nta kibazo na kimwe gihari. Rayon Sport kabisa ngiye kubabwira ese bimeze bite Rayon Sport kugira ngo abakinnyi baze, hari kubura iki? Kuko amakuru mfite atari ivumbi. Rayon Sport yakoze ibintu bikomeye cyane n'iki kabisa. Amakuru mfite atari ivumbi kabisa, amakuru ameze neza, amakuru aryoshye. Rayon Sport kabisa abakinnyi bagera kuri bane bazinjira muri Rayon Sport kabisa. Abo bakinnyi bakaba baramaze kuganizwa. Mbaza ngo harabura iki? Nicyo ngiye kubabwira. Ndabasaba gukanda subscribe, ubundi tukinjira muri operasiyo ngo bimeze bite. N'iki kabisa. Ndagira ngo ubwire ngo Rayon Sport ibintu yakoze, mana y'isi n'ijuru, nibaho kabisa. Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza, igikundiro cy'abareyo, ndetse n'andi mazina bayitazira menshi cyane. Urumva ko Rayon Sport ari ekipe club nini cyane, ni ekipe imeze neza cyane. Uyu mwaka kabisa ngiye kubabwira ngo bimeze bite. Rayon Sport kabisa, nizere ko mwakanze gusa mwarangije gukanda subscribe, ubundi twikeregete kabisa, tugende tumeze neza cyane muri iyi club yanyu ya Rayon Sport kabisa. Nizere ko mwasoje kabisa. Reka twikomereze n'amakuru ya Rayon Sport. Reka mbabwire ngo Rayon Sport muri iyi minsi iratuje cyane. Rayon Sport amakuru yayo ntabwo akimenyekana nk'uko byahoze mbere. Rayon Sport kabisa amakuru yayo ntabwo akimenyekana cyane. Usigaye usanga amakuru ya Rayon Sport nayo ari ubwiru. Ubundi twari tumenye muri APR FC, ariko Rayon Sport nayo hari uburyo irimo irakora ibintu byayo, iri gutangaza abakinnyi, kuko baravuga bati usigaye utangaza umukinnyi, APR FC nayo ikaba yamugezeho. Buriya nta n'ikindi kintu kiri gutuma Rayon Sport isigaye iri kwimana amakuru, isigaye itangaza umukinnyi uri mu biganiro nayo, APR FC nayo ikaba yagezeyo. Kandi kuba ikintu biticari n'iki, abafana ba Rayon Sport murabizi. Rayon Sport rero yakoze icyo bita sha reka bakubite icyo bita update ziri Rayon Sport. Mwitonde mw'abantu mwe, Rayon Sport ni ikintu kinini, Rayon Sport ni club nini cyane. Rayon Sport ibintu yakoze ni maajabu kabisa. Abakinnyi bagera kuri bane, inkuba enye rwose zirahari. Harabura icyo bita mana we, harabura icyo bita amafaranga. Ndashaka kubabwiramo n'umukinnyi muraza gutungurwa, wenda just muraza gutungurwa, ariko hari umukinnyi umwe ofete, hari umukinnyi umwe Rayon Sport yarangije kugira gute, irangije kuba yaganiza. Harabura icyo bita ibiceri, amafaranga kabisa. Aba bagabo bari kuyateranya. Hari amafaranga ari guteranya ngo bamanze bazane nimero 6. Ndaza kubabwira ngo bimeze bite. Umukinnyi umwe byibuze ngiye kubitamo izina rimwe, ikanze mpamagara ariyo ni Mozart nimwegerano, ubundi dukande subscribe, ubundi tumenye ngo iryo zina ni iryahe, ese bimeze bite. Nere kubatingira, Rayon Sport kabisa imeze neza rwose, imeze neza. Rayon Sport imeze neza, isaro ry'Inyanza, igikundiro cy'abareyo. Nizere ko mwahageze. Hari umukinnyi ukina muri ekipe ya Muhazi, nimero 6, muremure cyane. Ubundi Rayon Sport yamaze kumuganiriza, harabura icyo bita amafaranga make cyane, ubundi uyu mukinnyi akaba yakwinjira muri Rayon Sport. Rayon Sport iri kuganiriza nk'uko nabibwiye Rayon Sport, nari nibeshye gato, sorry mumbabarire, nari mbayobeje. Rayon Sport abakinnyi byararangiye, bose mu winger nimero 9 ndetse na nimero 10. Rayon Sport anytime wabona amafaranga mu gihe ubundi reka nze mbaye n'amakuru aryoshye muri Rayon Sport. Mugiye kujya murabona icyo bita abakinnyi bamena hariya isaha, buri munota. Rayon Sport, abafana ba Rayon Sport nimube hafi, mwebwe gusa mube hafi, mube hafi. Bitangazamakuru bitandukanye, ku ma channel kuri YouTube atandukanye. Uyu munsi iki cyumweru na kiriya kiri imbere, kiriya mbere yuko kiriya kizaza, Rayon Sport kiriya izaba imaze gukinamo na ekipe ya Polisi, icyumweru kizakurikiraho, kiriya cyumweru, Rayon Sport iratangira kumena icyo bita imbunda karabutaka, imbunda z'imisada, imbunda zikomeye cyane. Rayon Sport iratangira kumena icyo bita ngiye bana, ngiye kubashakira amazina nk'abiri byibuze, amazina nk'abiri byibuze mu mazina byamaze gucamo neza. Ariko za ndani mfite nuko umukinnyi wa Muhazi yamaze ku we hagera kabisa. Uyu mukinnyi we, sorry gato, uyu mukinnyi amaze ibiganiro byararangiye, harabura icyo bita amafaranga make cyane, mana y'isi nijoro. Ubundi ariko kamanzi babwire uyu mukinnyi, ubundi mbere yuko Richard, uriya mukinnyi w'Umurundi, aza, uyu mukinnyi niwe wari ugiye kuba yaza muri Rayon Sport. Richard, umukino Rayon Sport yakinnyemo na APR muri Stade Amahoro, yitwaye neza, bituma yari test, ubundi bituma Richard ari we usinya muri Rayon Sport. Ariko umukinnyi uri muri Muhazi yakinaga kuri gatatu, Richard akina ku munani. Ni abakinnyi bakinana, bakinanaga. Ubwo bivuze ngo baba bagiye kumuzana, ni nimero 6 mwiza cyane. Gusa nyine abantu amakipe yo mu ntara ntabwo bajya bayitaho, ariko ni nimero 6 umeze neza cyane. Reka nsoze mbabwira ngo ngiye kubashakira icyo bita amakuru atari ivumbi, amakuru y'ama transfer, abakinnyi byibuze aho fete abakinnyi babiri. Aha reka nigende mbabwire ngo muhaye umukoro ukanda subscribe, nanjye umpaye undi wo kubashakira iki? Abakinnyi. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Isaro ry'Inyanza, icyo cyabareba ndetse n'andi abayatazira.